Inshuti y'inkuru z'urwundo mix iki ni gice cya gatatu cy'umuracu nziza y'abatipe b'imanga urukumwe na Clema mu nkuru z'urwundo mix niwe uka neza mu gice cya kabiri aho twasoreje umukobwa Kaden Jux Kamanzi impanga ntoya gatoye nyine yarafite wasiwasi arimo gukeka ko umukobwa akunda n'impanga ikamukunda umukobwa Emanuela yawagiye kuri entreprise y'umukuru we Aiden Jux Kamanzi ikindi kandi umukobwa Aiden impanga nkuru bari bamaze kumwungurira kuri message bambwiye ko muri umuntu waje ameze nk'umusazi umukobwa mwiza cyane Emanuela rero nawe yarari mu rujijo ntiyari azi ko arimo guteretana n'abantu babiri batandukanye ndagutumiye rero uwe twatangiranye guhera mu gice cya mbere niba uri mushyano kanda kuri amagambo y'ubururu munsi ya video winjire uhere ku gice cya mbere cy'iyi nkuru ndetse kuri ino channel hari izindi nkuru nyinshi kandi nziza z'ubwenge mwijeje ko uzagirira ibihe byiza ndetse ukibukana bya bihe ugakuramo n'ibintu byinshi aho twatangiranye rero twikomereze muri iki gice cya gatatu abandi twitangirira igice cya mbere utaraduha subscribe kora kuri subscribe please Aiden arimo gutekereza arimo kuganira n'umushyitsi arimo kuganira n'umukozi Emanuela wuri wirengero ari wagarutse nibwo telefone nyine hajemo message ari muri telefone kugira ngo asome iyo message bose mugaze hano mwidirishye ndimo nereye muri umuntu wawe aje hano kandi ndabona ameze nk'umusazi n'imodoka nta ifunze ahise azamuka yihuta iyo ari message yoroherejwe na secretary we secretary Linda nyine Aiden akimara gusoma iyo message yese aguruka vuba vuba ashaka gusohoka muri office Emanuela ntegereza hano ndaje sibyo ndaje Aiden ahita afata imfunguzo za office ziriho kontake arasohoka akigera muri corridor ya office ahita afunga umuryango wo kwinjira muri office Emanuela yicaye muri office ntigeze avumbura ko tayari Aiden amufungiranye mu biro ahita ava aho ngaho ajya aho esanseri ziri kugira ngo amanukire hasi akinjira muri sanseri akubitana neza n'impanga ye Kaden vis-a-vis nawe yari ashaka gusohoka nyine kuri iyo furo kugira ngo akatagane na ofisi ya Aiden iherereye Aiden ashaka gusohoka ngo babisikane baba barakubitanye rero mbona nkubona Kaden se ni wowe ni jye wenyine gusa ubonye ndi nyine uretse ibibazo byaba wibarishe Kaden ashatse gusohoka aho ngaho muri sanseri ngo yinjire nyine kuri iyo nivo ya etaje yaragezemo Aiden yahise mukurura amugarura muri esanseri Aiden ariko ubwo ubundi buri mu biki urankurura mu biki se urangarura muri esanseri mu biki ngende ushaka gusohoka reka nkuri binzanye urashaka gusohoka se ngugane hehe urasohoka uganahera nibi bikuzanye se ibuka neza hano uri muri kampani yanjye ntago ari iwawe ahangaha aha ni njye uyoboye wowe ugiye gukoresha inama si wanjye ubuzi karindi uyoboye hariya nanjye hano ndisanga nkuko hariya wisanga ibyo rero barakubeshye ibyo uri kubona hano byose ni njyewe biri ku mutwe wanjye Nijye bireba ntago ari wowe uje gukora iki hano kugira ngo usobanurire nkumara urujijo niba ari ikibazo ufite nunsuzugura ntumbwire ibikuzanye nanjye ndagusuzugurira hano Aiden ntago wowe nshyiraho amategeko yo kumbaza ibinzanye hano niba turi ngombwa ko mbimenye rero va hano ugende hano ni njye uyoboye ntago ari wowe jya kuri entreprise yawe ubundi muri aya masaha urarwana n'iki wajya ukayobora akazi ko mu byo bimudevuga nabyo birimo ukazi kutahagaragara ibyo birakureba rero n'akazi kawe ariko Aiden uburyo urimo kwivugisha bigaragara ko hari ikintu wenda wavumbuye cyangwa hari ukuri kubyihisha inyuma wamenye vuga iri kuvuna rero umuntu w'umugabo urase ku ngingo udakikumbaza ngo ibinzanye hano ngo vuga iri mvuna ngo ndase ku ngingo mvuga ibiki ndimo ndakubaza ibikuzanye ntumbwire ndamenya mera he mvuga ibiki mbwira nyine nkusobanurire Emanuela ari he Jax Emanuela ari he ndakubaza Aiden Emanuela ari he Emanuela wese Emanuela ninde sinzi umuntu uri kumbaza uwo ari we ngewe Aiden waranyibagiwe ko najyaga ngo kubita ukarira waranyibagiwe sobanurira Emanuela ari he ibyo ngibyo se ko nakwihoraga ko ndi mukuru nkakwihora nkajya kukurigira kuri mama ngo nagukoma ese reka nkubase Emanuela ninde urimo kubaririza cyane ni muntu ki mwamenyanye mute se ibyo nibikureba ko twamenyanye uwe mbwira aherereye nta kindi si tu none se ubundi Kaden ubundi izina amazina yawe ni ayahe Jackse kagasuzuguru amazina yanjye urayasi hanyuma se kuki ukoresha amazina yanjye kugira ngo ufatirane abantu mu rukundo ubundi se kuki wita Aiden ukita Aiden kandi uri Kaden impamvu ni iyi ubundi bivuga ko rero wamenye ukuri ko namuteri Serena hari ikindi ushaka kuvuga bakiri muri esanseri muri lift barimo guharira Aiden yikanze mu cyane rushyi rwa danje ari ukubita muri umuntu we Kaden mpangaye Aiden
urashaka ko nkwiyereka ugati ukankubita ngewe uratinyutse umuturushye nibyo bikuvemo umubiturushye wagicucu urwo ni ntiguze rwa kabiri ndagukoma n'urundi ahubwo asoni ariko mara kwero kugira ngo ngende tuje ko tuvukana nk'abavandimwe ko tuvukana ushobora ute gutekereza kunkorera ibintu nka biriya wowe asoni imbecile umukino nkuriye w'ubucucu wunyina ho gutembeka nunyubaye ko nagutanze izuba umuntu tuvukana twabanye mu ndimwe umuntu twavukiye ku munsi umwe uri ukureba umukobwa nakunze ukaza ukamuntwara ukamuni ukashaka kundya agapapu nasoni ukanamubuza kugaruka hano wari ugushimishwa no kubona njye ndimo guhangayika gusa mbayeho nihebye kubera ibintu wakoze ukabimisha why all of this why kuki utanezerwa kuki utakira ibikujeho ugashaka n'iby'abandi abakobwa bose ufite nigeze nshaka kurwanira umukobwa wawe kuzi ko wakuzuza nka kwasiteri zingahe nigeze nshaka guhangana nawe n'umwe wanjye ukamushaka nasoni Kadeni, kugeza n'ubu sindabyumvisha ni niyo mpamvu buri gihe wigize ngo wandakariye nuko uzi ibyo uri guhishira amabi yawe none ngo ngukubise urushyi unyitambike ubwo ngo kubite n'urundi wari business ukoresha izina ryanjye iki ni icyaha cyo uba wateguye nta n'ubwo ari ibyagutunguye ubu uramubeshya kugira ngo umufatirane ntasoni ese ibintu nk'ibi kuki ubinkorera koko Kadeni, kuki udashyira mu gaciro byibuze na gato niko bimeze Hayideni narabikoze kandi nabikoze mu bushake none urashaka kubigenda bite urashaka kubigenda bite ngo wankubita nicyo ushaka kuvuga nyumva neza bro ibyo byo kurwana ntabwo ubwo bigikora twarakuze uriya mukobwa Emmanuel n'uwanjye kugeza kuri iyi saha njye na Emmanuel tumaze guca mu bintu byinshi cyane none urimo urashaka kwitambika no kumubwira ibyo utekereza ku mutima byarakunaniye uri ikinyabwo bagitereyeho niwe wayamenya ukuri kandi ntacyo byahindura twamaze kugira kuri twamaze kubikurikirana Emmanuel n'uwanjye si uwawe rero mwibagirwe ngo izina se ryahindura iki aho tugeze izina nta nicyo ryakangiza pole bro heba rwose Kadeni uri muri ibeshya uri muri ikindi gitukanaseka banza ubitekerezeho neza Emmanuel akuzi wita Aideni ntago akuzi nka Kadeni ese ubwo ntunatekereza navumara mukavumbuye ko witwa Kadeni wamubeshye kuri Aideni kandi Aideni nangewe urumva biza azacura ikisi azakurikiraho ikisi ikindi niba imico yawe ufite imico mibi cyane unywa amatabi amasigara amayoga uri n'inzererezi urara mu bubyiniro n'abakobwa batandukanye iyo yose si imico yawe se hanyuma umukobwa utuje nka Emmanuel ngo agukunde wowe impamvu yagukunze yanaguhaye umwanya nuko yari azi ko ari wowe ngewe reka nkubwize ukuri iyo aza kumenya ko ari wowe ntabwo yari kugukunda habe namba abe nacwe none unaramuka amenya imico yawe ejo se nshuti uneze amatwi imico yashiri wowe urayizi haba uburyo uri umuntu mwiza arimo n'imico mibi yaba afite ukagerageza kuyima ubusa bitewe n'urukundo uburyo hari imbaraga z'urukundo byose birahinduka ariko uwo nizere kuzi guhitamo ufite sheri mwiza ni byiza cyane ntabwo waba ukunda inkuru nk'izi ngo ujye guhitamo nabi wapi ntibibaho reka twikomereze izi mpanga byazo ndabona bitoroshye aha haracuwambaye da Kadeni uriya mukobwa n'uwanjye ufite benshi mundekere ibyo byibagirwe nk'uko twibagiwe ko twonkaga ku ibere uri kurya ubumoso nanjye ni kurya iburyo ariko uri n'umukaritasi ariko Hayideni byoroshye gutya ngo nkuhebere nkukurekere sinjya nsindwa ariko burya ngewe reka njye mba ndi mubi imbere sinamugurekera sinaguhebera sinanaguharira Emmanuel n'uwanjye ok naribye wowe guhita ugutwara muratabara ngo ugende umusobanurire byose uko byagenze n'uko byatangiye umusobanurire uri we musobanurire amazina yawe n'imico yawe unambwire ko izi kampani imwe ari yawe indi ari iyanjye hari ikindi ariko ntiwibagirwa kumubwira ko ufite n'impanga impanga yawe musa kuri byose ariyo ngewe nuramuka umusobanurira ibyo byose akemera ko mugumana ndaguharira ubwo ndabona ararabye ikibiribiri it's fine ndahita nguharira ariko mukaritasi we njya kumubwira ibigese nacyo na kimwe najya kumubwira urimo urashaka kundeba mu bwonko se gute ntabyo umubwiye ndamukunda wowe mundekere
mugiye bari muri byo muri sanseri muri rifite barimo guharira bapfa Emanuela. Emanuela yariciye muri ofisi. Emanuela abonye ko Hayden arimo gutinda bibangombwa kaguruka ngabasotse hanze gato yinanure. Icyamucanze yageze kuri wa muryango w'ofisi asanga umuryango urafunze. Asanga bamufungira imbere. Reka tugaruke kuri Hayden na Caden. Gakuru na gatoyi bakomeje guharira. Nyumva nise njye ntacyo bindebaho. Ni wagenda ukabwira Emanuela byose na Kadom ntacyo biri bukureho. Nibiri bukureho ko Emanuela ari uwanjye. Emanuela rega wowe nagwa mwegukana Mari. Reka reka ntaribi ntaribi Caden komeza utunyite umuswa. Ariko icyo ugomba kumenya sinzicara ngo nkubabarire. Sinzakubabarira kubera ibintu nkoreye. Uzabireke kumbabarira nino kukwiye ko nkeneye imbabazi zawe. Mpfukame se ngo usabe imbabazi mu buhe buryo? Ndwana n'iki? Nyumva Hayden uriya ni uwanjye azakomeza uwanjye. Urinde se kugira ngo nakundana na Emanuela. Ariko ibuka neza ni njye wa mbere wahuye na Emanuela. Wahuye naho ariko ntacyo wamubwiye. Ni njye wamuterese rero. Narakosheje kubona ukoresheje izina ryawe. Ariko ni nk'indobani. Ni nk'akantu nari nashyize ku ndobani kugira ngo mbashe kwirobera ifi. Ibyo rero ntacyo bivuze mu gutereta. Mu mategeko yo gutereta ni nko gukina rafu. Ibije byose urabikoresha bapfa kukwemera gusa. Hari ikindi haba abasore haba abakobwa iyi deba niyo twagenda tukayiburana. Mu gutere tukoresha ibikurengera. Niba narabonye izina ryawe rero ariryo riri hafi kugira ngo ndyifashishe igihe cyaryo cyararangiye. Ibyo ntubyitwaze kuko yarakunaniye. Nta n'ijambo na rimwe wigeze umubwira. Ubundi urambaza iki? Ibyo wakivugisha byose rero ntibivuze ko naguharira. Ni uwanjye muri ubucucu ahubwo. Njye namaze kumukunda namaze gukundana nawe hanyuma rero ngo nguharire ngabo wawe ageze avuga ngo ni bofuri. Wahubwo nawe nari burage wibereyemo uretse ahubwo nyureho wimbangamira ubundi umpagarika nkandi. Reka njye gufata umukobwa wanjye mujyane nta kindi nshaka hano iwawe. Ubundi numumbujije nkandi. Yamuciyeho yirakaje cyane ariko mukubita inkubara. Hayden niko yari yamukomye urushyi yanze kuba birebire kugira ngo bongere bahangane byari kuba ibindi bindi. Aramureka aza amukurikiye amuri inyuma undi agenda agana kuri ofisi ya Hayden. Muri ako kanya kandi Emanuela yari ari muri ofisi nyine yicaye yatuje yari gukora icyo bamufungiranye. Caden ageze kuri ofisi ya Hayden atangira guhamagara Emanuela. Emanuela sheri wanjye hani uramahora wamo imbere umeze neza? Ntugire ubwoba ndaje ngufungurire urugi. Oya ari Caden yari arimo kuvuga arimo guhumuriza Emanuela. Abonye ko umuryango ufunze atagenda agana aho Hayden yari ari. Jax mereze imfunguzo mfungurire sheri wanjye. Ubundi utekereza ute? Urumva ufite agaciro ko gufungira n'uriya mwana w'umukobwa arimo imbere? Sina mfunguzo mufungure kirafuba. Nta mfunguzo nguhaye ariko nazo naguha. Ariko Caden itekerezeho ibyo urimo gukora ntabwo ari byo. Nta kuri kubirimo rwose nta nubwo uri gushyira mu gaciro. Emanuela ni uwanjye nagutanze kumenyana nawe. Mureke rero ugakoresha izina ryanjye ngo umushukashuke nta soni. Ariko uri n'umukaritasi wemereza imfunguzo mufungurire. Ibindi uri kuvuga ubundi ni ibiki? Atavana na twumva. Oya bari kubwira ko gukomeza guharira byari byacitse. Abandi bakozi rero ababosi iyo bimeze gutyo muri taza ntabwo mubereka ko bamwabibonye nyine. Bari bijijishije abandi bakozi bari hirya. Ubundi kuri iyo nivo yo hejuru hakorera Linda gusa na bosi mukuru na emuti. Emuti rero ntawe wari uhari abagiye gukurikirana ibikorwa. Ayo majwi rero yaragiye agaca munsi y'urugi. Emanuela yatangiye kumva abantu barimo guharira bashwana. Ariko akumva ni nk'umuntu urimo kwisubiramo kuko iyo majwi yaba arasa nyine arasa cyane. Yaribajije isi ni gute abantu babiri ko numva bavuga kimwe ko numva uri gushwana. Wibazaga ko Hayden ni we baziranye wundi birirwa na we Caden ari we ugira iryo jwi nyine. Uyu wundi se aturutsera ate yakomotse. Emanuela yari arimo kwibaza ibyo bintu byamuyobeye yumva ari mu rujijo. Ariko kandi afite n'ubwoba ko bamufungiranye yagerageje gufungura bikanga. Yesu uyu mubati yatangiye gushakisha ikintu icyo ari cyo cyose yakoresha ngo asohoke. Yari atangiye kugira wasiwasida n'ubwoba. Akiri gushakisha kuri akatiriwari kamwe ahura n'urundi rufunguzo rurambitsemo. Zari nk'imfunguzo nke zihambiriye ku kantu k'akaziganye. Ajya kugerageza ngo arebe ko ari urwo rwaba mu rwango kuri ofisi. Yashyizemo urufunguzo rwa mbere ruranga urwa kabiri. Ku bwa gatatu urwa gatatu rwese rwemera. Rwari urwo muryango. Bivuga ngo muri ofisi ya Hayden harimo izo mfunguzo nyine babitsemo kugira ngo bageze nk'ahandi imfunguzo zitakara wenda babe bazifite aho ngaho. Hamaze gufunguka Emanuela yifashisha ishakoshi ahita asohokamo aho ngaho yarakaye. Agenda akurikirana nawe amajwi yaturukaga. Muri icyo gikoridori kirekire rero ahagarara ku ruhande agiye kubegera. Yahagaze bitewe n'ukuntu yumvise barimo kuburana ararunguruka kugira ngo arebe ko ari abantu babiri.
yumvaga ni nk'umuri kwisubiramo nyine. Yaratangaye arumirwa. Uzi ukuntu abantu basa nk'ino bariko. Byaramucanze. Yikanze yumvisha umubiri we rwose ubuzimbaraga. We ntiyarazi neza niyumvishaga ko Aiden ngafite impangahe. Yaribazaga se ngo ba Aiden tusizwe twirirwa na nuhi. Aiden nuhi utrade nuhi. Buriyo ndiyo zina si. Muri ako kanya Aiden na Kadeni ntibari bazi bijya mbere. Bakomeje guharira rero. Ntibari bazi ko kandi Imanura amaze kwifungura yasohotse muri ofisi arimo kumva ibijya mbere byose. Imanura ntiyari gukomeza kwishahisha no kwishira. Babo ngombwa kaza akabagarara imbere. Akabatunguka imbere mu maso bakumirwa. Bagomba kumenya ko hari kandi ko yabumvishe. Imanura satinze amakona. Yari yumvishe kandi n'icyatumye baburana. Aiden. Bitewe n'iryo zina yari ahamagaye rero ngo Aiden. Yewe ngombwa ko bose bahindukirira rimwe. Aiden na Kadeni ntibumvishe ko ubwo baburanaga Imanura yari aho ngaho arimo kubumva. Kandi nuko abavumbuye kure n'abamenye. Kadeni yahise atera intambwe. Agendaga nawe Imanura yarari. Ahita amuhobera. Ataramumwegera neza neza ngo amugwemo. Imanura yari yamusunitse. Amushyira ku ruhande. Imanura ntibikure akazi. Ntugire ikibazo wowe ntugire impungenge. Ndagusobanurira ibijya mbere byose hagati yanjye n'uyu nguyu. Ndagusobanurira neza. Ariko nyumve neza. Ni njye mukunzi wawe. Ni njye ubikubwiye tukwirirwana. Si byo? Ntugire ikibazo. Ni njyewe. Hanyuma mbwira. Wowe se uri nde? Uriya se ni nde? Ibindi bikurikira namaze kumenya ngo wowe uri nde? Uriya yitwa nde? Imanura, ibyo byihorere ngende kugira buri kimwe cyose. Gusa njyewe nitwa Kaden. Hanyuma uriya musa ku bintu byose n'ijwi rirasa. Uriya we ninde? Uriya ni Aiden. Ngende Kaden, uriya ni Aiden. Ah, nakabuza muri impanga. Siko bimeze? Ngira uwo nshaka kumenya. Uwo mpaye igitambaro mbere na mbere. Naje muri ofisi gusaba akazi. Nuhi. Ikindi, ninde wamfashe bwa mbere mu gitondo ku munsi wakurikiyeho akanjyana kuri hoteli. Gufata ifunguro murya mu gitondo. Hanyuma, uwo twajyanye ku bitaro muri mwe kureba mama umubyara. Ninde? Hanyuma ninde wanterese muri mwese? Ndashaka kumenya ibijya mbere kuko ngiyemeze nk'umuntu urimo mu nzozi rwose ni mundenganye. Mbega si ubu nimurapfa iki? Ngiye ndashaka ibisubizo rwose. Ubu navangiwe simbabeshye. Imanura, umuntu wagwahinga icyo gitambaro bwa mbere nuriye ni Aiden. Ibindi byose byakurikiyeho byiza wumva uri kuvuga. Ni njye wakomeje kubikora. Uwaguterese mu gihe twagendaga kuri hoteli mu gitondo gusangira. Uwo mwajyanye ku bitaro kureba mami ni njyewe. Ah, bivuze ngo rero wowe ntago uri Aiden. Si cyo bisobanuye? Njye nzi kuri wowe mpaye cya gitambaro. None ntago ari wowe? Kuki se wabikoze Kaden? Kuki se iyi minsi yose yashize utambwije ukuri? Iki ni nshaka kumenya rero. Winjiye muri ofisi ninde akamfungiranamo? Aiden byabaye ngombwa ko ari busubiza rero. Ni njyewe. Ni njyewe hano Emmanuel. Ni njyewe gufungiranye. Ni njye Aiden guhera ku munsi wa mbere n'igihe twamenyanye mbere. Ni nanjye warangwe nkoresheje mesaje nkoresheje telefone ya Kaden. Ariko ibyo byose urambabarira. Nabikoze nyuma yo kumenya ko murumuna wanjye yakwihereranye. Nyuma yo kumenya ko yashatse kunca inyuma. Ibyo uri kuvuga nimba nabyumva Aiden ntacyo bitwaye. Hanyuma kuki wowe wananiwe kumbwiza ukuri? Wabonaga se ndi inyamaswa cyangwa ndi robo? Ese kuki mwese murimo kunkina nk'agatenesi? Ubwo se natetana n'abantu babiri igihe ntabizi bavukana mu ndimwe? Kuki se muteye gutya? Kuki se mushaka gufatira mu mashati ngo murwane? Ubwo murabona ko mutari gukora ibintu bitari byo? Oya, oya, njye nararizwe. Niba mutafite umuco, njye mfite umuco. Sinakemera gutandukanya abavandimwe babiri. Imana ibindi nti. Sinaba intandaro yanyu yo kwangana. No gushwana. Ibyo mwavugaga nabyumvishe. Mwese nta kuri mugira. Mwese mwanciye inyuma. Mushaka kungira nk'igikinisho. Nk'akadenesi. Umwe agatera undi agatera. Ese ubundi bwo? Kuki mutubaha abakobwa? Kuki mwahisemo kunkorera ibi? Umuntu aturinjije isi. Ngahe basi, iyo nibeshya Kaden, iyo nibeshya tukaryamana. Hanyuma nkakuvaho, mujye kuryamana n'uyu nguyu muvandimwe wa Aiden. Ubwo nari kuba ndi umukobwa nyabaki? Nari kuba muntu ki? Nari kuba nararezwe? Nari kuba nshaka umugisha cyangwa nari gushakisha imivumo? Munsubize. Njyewe nicenze ko buri gihe umuntu turimo gukundana ari umuntu umwe, none ndimo ndakundana n'abantu babiri. Nibyo bitakora bose? Kunumva ibyo akora bo ngo ni bibi. Kuki mumeze mutya? Ubwo se nimuri gusebya ababyeyi banyu? Mumbabarire, mumbabarire mube mumpaye mukanya. Mumpa agahenge, mumbabarire. None mwari mwanamfungiranye. Gusa murambabaje pe, ndababaye. Mumbabarire nigendeze. Ikindi kandi, sindamenya uwo nakemera hagati yanyu, n'uwo nakemera. Mureke nigendere. Imanura akimara kuvuga ibyo, yahise agenda. Atumura ivumbi rwose arabasiga. Abasiga ku matara.
Aiden na Kaden baronga horero bahagaze bamanjariwe Aiden na Kaden bacicitse bari kurebana nabi ayingwe niyo barebanaka Kaden yisiruka ajya gutangira ajya gusanganira Emmanuel atarurira muri sanse Emmanuel amakanye tuvugane ndagira ngo tuvugane ho gakina nange ngusobanurize please mbora tuvugane ho gaki mbabarira ndumva niteguye rwose siniteguye kuvugana n'umuntu numwe agati yawe nuriyo mbabarira ese ubundi wo mpamagarurindi uri Kaden cyangwa Raiden ubu muri bizi ko mu mutwe ngiye navangiwe ngiye sinsobanukiwe ubundi bimuri kunkorera n'ibiki kuki mu muri bintu nk'ibi koko Emmanuel reka ngusome mbabazi inzira z'ikigenda kuko narakubeshye ngiye nagira ngo rwose upe unyumve niyo mpamvu nakubeshye izina nkigira Aiden ariko nta kindi kibi narimba ngamije ngiye ndi Kaden mbabarira cyane naragukoshereje pe mbabarira sibyo Kaden ntabwo byavamo ntabwo twaba mu rukundo njye nawe uretse nuko ntabyemera njye nawe njye nuriya muvukana nawe sinamwemera ibaze ko nandi nagukunze nakwihaye ntazi ko urundi ese ubwo ibyo byose bikoreye iki koko none se nakizere ufitiye iyo umbwize ukuri se ukambwira ko ufite impanga ibaze iyo mpurira nawe n'ahandi mu yindi situwasiyo ese impanga burya zisa mujye mukora ibintu nk'ibi ukabaryamana n'umukunzi wundi wamubeshya ko ari we kari byo wari ugamije njyewe n'abasore babiri bavukana icyarimwe none se gutari umunyakuri ubwo nyine muntu uri umunyakuri ese ubwo twavuga ko nkunda cyangwa ni teatre muri kunkiniraho ni filime muri kunkiniraho se ni ndundi se cyangwa ni nyarwanda cyangwa ni nzungu yewe ibyo mbonye njye ndumiwe akumiro ni mvunje si no gutangara gusa no mu mutima umutima wanjye murambabaje cyane nukuri ndababaye mwamindiyo nk'igikinisho reka mbanze njye mu rugo yoga Emmanuel ibyo uvuze ganda byumva pe nanjye ndi mu ruhande rwawe hanyuma se ubwo se tuzabona ni ryari wenda wacururutse reka narakosheje uwo munsi yumva iminsi ni kumva ari wo mama mpamagara nari kuziho byibuze nkabanza nka namenye nari kubona narahageze byibuze ibi byabaho nkaza nka nakureba ngiye ndashima Imana ahubwo kutaramenye sinshaka ko namenya wazanisha umutwe uri umunyabinyoma bisobanura ko ubungubu rwose wamaze kumuseresa Emmanuel barakubwira ko Kaden yakomeje guhamagara nyine ahamagara nta kindi yasigaranye ahamagara Emmanuel barakukanya Emmanuel yari amaze gukanda kuri esanseri irimo kumanuka Aiden nawe yaragarutse ageze aho asanga Kaden ahagaze ari wenyine yamanjiriwe barakubwira ko Jux akimara kubona Jax yahise arakaramira nk'imbwa iryana ariko njyewe abantu mwaranyobeye ubu si ibi byose ukoze bikoze ni iyihe nyungu niyo nyungu ukuye muri ibi ndakubuze wa muginga we niyo nyungu ukuyemo rwose wowe n'undi na mwene wacu ntabwo uri umuvandimwe wanjye mu bitekerezo byawe ubisibe ushyiremo ubwo muhanaguye Aiden ndakwanga nzanakomeza nkwange simvuge n'umuntu w'ikigoryi nkawe undeke uricyo gukurikirana ubuzima bwanjye ubu si ibintu byanjye byose kubyangije njye nawe ntabwo twahanganira umukobwa ibyo unabimenye unabyishyiremo ntabwo tumenye ubwenge bwo muri iyi mihanda njye natangiranye n'umuntu ndamutereta arimira none umbere imbogamizi how come nakuzi kugenda nyuze muri byinshi maze kunyura mu bintu byinshi tumaze kugirana amateka n'uriya mukobwa Cassandra tumaze kugirana amateka n'uriya mukobwa Emmanuel nuna nabona n'amahirwe ngo yakoreshe usobanurira Emmanuel uko umwiyumvamo kumubona rimwe gusa ngo yaje kuri ofisi yawe none wayagaye ngo ni uwawe gute se ubuze ikintu cyose ubonye kimanutse mu iduka kuko ukibonye kiba ari icyawe utaranegosiye ngo bakiguhe njye naranegosiye dushyiraho umwanzuro n'uwa wese gute washyize mu gaciro ariko ubwenge kuvuga ngo ugira ni ubwenge nyabaki hanyuma nk'imikino gusa byoroheje ngo uriya ni uwanjye nk'aba bana baca mu muhanda n'imodoka z'umutuku ngo zose ni izanjye undi ngo iz'umweru ni izanjye mpamfu ntacyo bivuze ibyo uri umuswa uranyangirije gusa nta kindi ukoze ubwo ntabwo uri umuvandimwe wanjye simvuke n'umuntu w'ikigoryi nkawe ibyo rero reka nkubwire ubise mu mutwe wawe uriya mukobwa si uwawe ninjye wamuterese yemere ku wanjye hari byinshi tumaze kugeraho hari byinshi tumaze kwemeranyaho wowe waramubonye gusa aragenda n'uwawe gute rero reka nkubwire wowe urahitamo ikintu kimwe guhitamo ubuvandimwe cyangwa ukandikira Emmanuel ugatwara Emmanuel ugakomeza ugahangana ibyo ubuvandimwe tukabishyira ku ruhande hanyuma rero nyuma yawe numara guhitamo uriya mukobwa ubwo rero ubaye umwanzi wanjye ukomeye ntasoni urugero ntibivugishe se ngo unyifurize ibyiza gute se ibyiza gute ko wowe n'umukobwa ntumuterite
jenga mutere tangwe shuburijibu kukutere ta urumvali ndiri mkuri rega shutu neza matukwe buriwe sewa mgani yako kukwe kuri kwe buriwe sa defandi bi aha ugwere limana mga ngo hite mungu chimwe mkobga changa ngo bufandi wa hite mungu uwerika ni mungu ujewe vujisha ngu nyitaho ububi mungu bubesha mamu uriche kubeshi bitari bjo rero ibagirwa niba turabavandi kubera mama rero hitamo uricyo guhangana nanjye kubera umukobwa ngira ngo uronze kanzi ndi Aiden ibyo ndi kuvuga kwa byumvishe bari kubwira ko amaze kubwira uyu magambo akarishye mukuru impanga y'inkuru nyine Aiden yisinjira muri lift muri sanseri nawe hita yigendera Aiden yagumye aho yumiwe yibuze icyo gukora amagambo umuvandimwe yarakoresheje yera magambo akarishye akakaye amagambo atsindagiye ngo hitemo ikintu kimwe ahitemo umukobwa cyangwa ahitemo ubuvandimwe ku muntu ufite umutima mwiza ayo ngayo abari amagambo aremereye cyeretse umuntu uri ntibindeba nyine ikindi kandi ni umuntu udakunda ibintu by'amabifu y'uburezi ngo agirane ibifu n'umuvandimwe ngo kubera umukobwa cyeretse ni urukundo ni rumurusha imbaraga nuko Aiden yahise avaho hafi ya lift ya esanseri agana muri ofisi yari afite ibibazo byinshi n'ibitekerezo mu mutwe we yahamagaye umusekeretari we Linda kugira ngo agire icyo avugana nawe yabonaga Linda ari umukobwa uciye akenge wenda ngo yamugira n'inama oya Linda yari mukuru ho gake kuri Aiden yari nka sisi wenyine yari umuntu wamugira inama kandi asanzwe amugira inama byari ngombwa rero kubasha kumugisha inama nyine boss ndabona umpamagaye yewe nibyo Linda ubu ndahazamuka ndi mu mayira abiri nabuze amahitamo nabuze niba naca mu nzira y'ibumoso cyangwa mu y'iburyo aho ndi kwerekeza hose ndimo ndabona hari ibintu by'ibizami n'ibizazane nabuze iri nzira nahitamo nabuze amahitamo pe nkubwo ije ukuri uriya mukobwa Emmanuel nari namukunze cyane ndanamukunda cyane n'ubu ndamukunda pe ikibazo ni uko ndimo kumuhanganira na murumuna wanjye n'umuvandimwe wanjye n'impanga yanjye ikindi hari indahiro mfite kwa mama ko ntazababaza umuvandimwe wanjye mama namwemereye ko nzabana neza n'umuvandimwe murumuna wanjye buri munsi rero simba numva nashukana n'umuvandimwe wanjye bitewe n'umukobwa uriya n'umuvandimwe wanjye rero mama yumvise ko turi gushwana ngira ngo tukamutera pressure mama ntiyabyumva pe ntiyabyumvishe ikindi kandi kandi ni rwose nashaka ko naba ndi kumwe na Emmanuel arashaka kumwegukana ikibazo ni uko yazamufata nabi kambabazi gusa umutima wanjye urababaye pe ndimo ndababara Linda ngira inama ese nshuti neza amatwi ari wowe umugiriye iyihe nama bimbwira muri comment akora iki ubuvandimwe cyangwa inshuti urukundo reka twumve rindi nama mugira wewe wamugira ihe ntiyamu nama se bimbwire muri comment yewe boss muri ibyo bisobanuro byawe numva ufitemo ibintu bibiri by'amahitamo kugena urukundo rwawe cyangwa ubuvandimwe bugakomeza yewe na kadini kandi yavuze ko atiteguye pole ubwo se disi boss urabigenza ute numva ufite ikizamini kitoroshye ubwo se boss disi urabyitwara mute ariko ngiye hari ikintu mbona ubundi se Emmanuel yaba yari uhitamo ikibazo ndi kubona ni Emmanuel yahitamo uwo yahisemo hagati yanyu byita b'intambara byaba fight bikaba beef murumuna wese yabyemera batamuhisemo gusa icyo mbona Emmanuel yamenye imico ya murumuna wawe yiriya mpanga yawe sha ntabwo yakemera kuko ari we bakundana uriya mukobwa yazahangayika aha byazamucanga mu minsi iri imbere yazicusa ari we ahisemo bose icyo mbuze ndumva mbuze inama nkugira ubwo se disura bigenza uti shuti neza amatwi reka tugaruke ku ruhande rwa Kadeni amaze kuva kuri entreprise y'umuvandimwe we kwa Aiden yaragiye hari bari hinda bari nziza cyane niwe agiye kuparika imodoka ye yinjiyemo nzanira byeri eshatu yatumye izo byeri ngo bazizanire icyarimwe ahita akora mu mufuka akuramo isegereti ipaki itabi burike arayihorana yakanze kuri burike bwa mbere irahusha ubwa kabiri atangira gutumugura itabi nk'umusasi umwotsi akawukurura undi akawunyuza mu mazuru ukagira ngo ni ikimodoka gishashe byeri barazizanye yatangiye kuyongobisa agotomera nta miyaga ashyizemo nk'umuntu icyaka cyari kishe ariruhutse atura umubi arangije aravuga ngo hari imyozi azunguza umutwe arongera gukurura ku isegereti ariko impamvu nta yindi nawe wamwumva ngo yashaka kugabanya uburibwe yari afite mu mutima nyine yagumye aho amasaha yarakomeje uwo mukino arawukomeza saa moya z'ijoro zimusangaho n'ebyiri n'igice Aiden we yageze iwabo avuye ku kazi yari umuntu nawe wumiwe ufite agahinda Aiden bite ko umuntu utameze neza wongera urwara se malariya n'umuriro ni ibiki
Oya mami. Ntabwo ari byo. Uyu munsi nananiwe cyane. Ndumva ngomba kurukaho gatuma mama. Yewe. Aide ni ashaka kuzamuka ngo yuri escalier ajye mu cyumba cy'iryamire. Hanze ubundi ryaravuze. Sekirite soka yiruka kuri portail. Ha, aide ni yahise amenya ko nta wundi. Harimo n'umuntu we. Ari impanga y'ikade ni Jux. Yumvishe ijwi ry'undi muntu warimo uri guhamagara. Aide ni arasoka kugira ngo arebe. Sekirite amaze gufungura. Yatangajwe n'uwo mutipe ruzi azanye iyo modoka. Ndi inshuti ndumujyamo wa Kaden. Nitwa Steve. Ibintu yamenetse bya tari. No gutwara byamunaniye. Ntabwo yari gukira polisi. Yewe, yari gukora n'impanuka. Mama yari ari aho ngaho ku marembo nawe. Yumvishe ayo magambo. Arasohoka ajya kureba n'ibijya mbere. Ngo ni ibiki? Kaden. Kaden ngo yasinze. Ariko uyu mwana ashaka kuduteza ibibazo. Umwana kuki ashaka guteza ibibazo muri uru rugo? Wa mwana kuki wamuha inzoga? Umwe inzoga ubundi kubera icyo wameze bari nk'umukuru wawe. Ji ntibihagije. Mbona uko wivugisha ngo imitobe ngo izana ngo amasazi ku meza. Ubwo bucucu bwawe. Yabwiraga se uwumva. Reka reka. Zezenge. Zezeta. Ariko uyu mwana wanjye. Kuki uza kuri utashobora kubuza murumuna wawe akamuha inzoga gutya. Ngo wafashe umucuti we. Ngo ni Steve. Mufashe mumwinjize mu nzu. Haide ni akimara kumva ibyo. Ariyegera imodoka. Ashaka gukora kuri Kaden. Kaden yahise avuga mu ijwi ryo hejuru. Ngo impanga ye ngo Aiden ngo ntiyamukoreho ngo ntashaka mukoraho ngo namuve iruhande n'umuntu wa gicucu sinshaka kunkoraho sinshaka njyewe sinshaka buriya umusinzi ngo yagusindiye rero ujye witonda akubwiza ukuri niba atagushaka wowe n'uri mwene wacu guhera kera ntacyo dupfana wowe Aiden mukuru urimo urambwira ibiki ayo ni magambo nyabaki inzoga zose gutumye ibiki nzaguhamagariza polisi Urumva ibintu bwira umuvandimwe? Masoni. Ese Aiden, murumuna wawe mukoze ibiki? Wamukoreye ibiki ko umuntu atakwishimiye? Mama, ndakubwira ibijya mbere. Ndakubwira ukuri kose hagati yanjye na Kaden. Mama, njye na Jux twashwanye. Ngo nguki, abavandimwe, mupfiki, ku buryo bigezaho. Mama we, yafashije umusore muri Steve, binjiza Kaden mu nzu. Aiden nawe yinjira muri iyo modoka ajya kuyiparika neza. Babonye mujyanye mu cyumba cye. Kumuzamura kuri esikariye zo hejuru nibyo ari biboroheye kibaryamo wonyine cyasinze kivugisha ibigambo bibi mama we yashimiye uwo musore ngo ni Steve uruzanye umwana we ngo yari gukora impanuka ngo arakoze cyane ngo arakabyara Steve yahise yigendera bari aho ngaho rero Aiden na nyina Kaden we yararyamye ku gitanda ari gukomeza kwivugisha ibigambo bibi nibwo ikiganiro cyatangiye Aiden nsanga hano muri salo yo hasi ngomba kubiganiraho nawe vashyu we tuvugane uwo mama wabo yavuze atyo Aide namuzi inyuma bamanuka kuri esikariye. Esikariye zimeze nk'ikiziga nyine zizengurukwa n'ari umutako mwiza cyane. Zimeze nk'amababa gutyo igiye kuguruka ebyiri zirebana. Hageze yicara ku ntebe imwe. Nyina niyo yicara ku yo hakurya bari kurebana. Aide ni ndashaka ibisobanuro. Urimo urapfikina n'umuvandimwe wawe. Ese Aide ni mwana wawe? Ntabwo uyobewe ko murumuna wagira amahane? Aide ni nibwo yaba ari wowe gukoshereje muri mukuru? Wambwira ngo abunga. Ntabwo nimba nkunga mushwane? Ngaho, ikibazo ni ikibazo nyabakiriro. Mama, ndagusobanurira buri kimwe. Nuko, Aiden yasobanuriye nyina. Amusobanurira ibintu byose uko byifashe, n'icyatumye bashwana. Amubwira igiterane kibimutera. Amubwira ko yamutwaye umukobwa we. Amubwira ko yakunze yashatse kwitambika. Muri make na kintu kimwe yamuhishe. Amaze gusobanurira nyina yarumiwe. He, mwabana. Ubwo naho mugeze? Ngo murimo murapfa umukobwa? Abantu b'abavandimwe ko muri kudusebya se kane narabarize neza koko. Isura giye nibimutangiye. Mutangiye kunyisuzugurira. Nge ndumiwe n'ukuri kw'Imana. Ubu se bizafatwe mu miryango. Ko muntu niye kuko sadahari. Ariko mami, Kaden niwe umunyamakosa. Ubu se umukobwa wanjye ni gute yageza kumurwanira koko. Mama yankoshereje pe. Mama urabizi yankoshereje. Imanura nge ndamukunda cyane. Sinshaka rero kumubura. Ikindi mama umukobwa nkunda umuvandimwe wanjye urimo arashaka kumukunda ubwo surumva ntamirirwa nte mama mu mutima ngisubwo urumva norohewe uretse ko nge ntafata imyanzuro nk'iriya y'ubucucu ngo nge gusinda baze banteruye mama ntabwo ari babaye gusa nanjye ndababaye niwibuka neza mama amakuru y'uwo mukobwa nari yaguhaye guhera ku munsi wa mbere amakuru y'Emmanuel sinayakubwiye mami ku munsi wa mbere si we nabibwiye mama ni wa mbere umugabo koko ariko Aideni ubwo yiteguye gutuma umuvandimwe wawe mugatatana kubera umukobwa Aiden
imico ya murumuna wawe Kaden urayizi. Yamaze kwishyiramo ikintu urabizi katavugirwamo. Mwana wa, reka mwisabire, reka guhangana na murumuna wawe. Mureke, reka umukobwa, niba ari umukobwa, Imana izaguha umukobwa wawe. Reka murumuna wawe, urabizi yamaze kwiyumvisha ikintu no kukiyemeza. Akunda guhangana, niwamuhindura ibitekerezo. Ariko mama, ngibyo ntago nabyemera. Buri gihe Kaden rwose aramvangira kandi nawe urabizi. Ankurira ibintu byinshi ibyo nihangana n'ibyo utamenya nibyo byinshi mama. Mama ngiye ibyo uri kuvuga sinabishobora. Reka. Ubwo uriteguye rero. Ubu byuvane mu mbishyire ku ruhande nk'uko ngo mwabivuganyeho kubera umukobwa. Oya mama ntago ari ibyo ngiye nshyize imbere. Yego nyine bana ba mwese ndabakunda. Kandi rwose icyo nabaraze ni urukundo. Njye ndifuza ko rwose ubuvandimwe bwanyu buzakura bugatera imbere bugakomeza mukabaho neza mugasaza mwishimye. Ngaho uri ibyo murimo gukora. Nyiri uhumeka nyiri muzima. Umunsi naseze isi. Umunsi nabaciye mu myanya y'intoki. Ntimuzicana? Aiden, ni wowe mukuru. Jya utekereza inshuro ebyiri. Umenye n'imyanzuro ugiye gufata. Ibyo by'umukobwa bireke. Mureke muhariri. Imana izaguha undi mukobwa mwiza igushumbushe. Ibyo byose byibagirane. Ariko mama. Ni mu masena wakashaka umuntwara. Ariko muri murambwira ibiki? Uwe tuza. Ngiye kugusengera Imana yuzaguha umukobwa mwiza kurushaho. Mama, ntacyo ndabyumvishe. Gusa kuri njye ntabwo ari ibintu byoroshye kubyemera no kubyakira. Ibyo byose nabyibagirwa. Nzabyibagirwa. Ariko imico y'umuhungu wawe urayizi. Mama, icyo ugomba kumenya. Niyo namuharira. Uriya mwana w'abandi azamubabaza. Imico y'umuhungu wawe. Kugeza kuri ubu uriya mukobwa ntaramenya imico ye. Niyo mpamvu ukibona ko byose bishoboka. Namara kuvumbura imico ye, nibwo azatangira no guhangayika. Uriya mwana w'abandi azabaho nabi. Yewe. Aiden, ibyo uvuga reka nanjye ndabizi, ibyo uvuga ni byo. Ariko reka turebe ku rundi ruhande rw'igiceri. Buriya, Kaden ko yakunze wenda Emanuela, nabonye rero umukobwa yakunze cyane kuruta abandi bose. Birashoboka rero ko ari yo mahirwe. Tukabyiriramo umugisha, uwo mukobwa akamuhindura, nawe agahinduka. Akava muri iyi mico. Urabona ataje yasinze. Yaje yasinze ariko ejo bundi yambwiraga ko agiye kuzeka. Wenda ni uwo mukobwa, reka tumumurekere. Ariko mwana wa, nubone ko nakwifuriza ibyiza cyangwa iterambere. Oya, nta nubwo ndi kuvugira murumuna wawe rwose. Impamvu nuko ari we mukuru. Ugomba kumenya guhitamo neza, ugahitiramo na murumuna wawe. Uranyumva neza mwana wa? Haha, narenzeho iki se mama? Nabyumvishe ibyo wambwiye. Nabyumvishe. Ubwo nta kundi nyine. Reka mpinjire mu cyumba mama, ndashaka kuruhuka. Simerewe neza. Simeze neza pe. Nuko, Aiden yarahagurutse azamuka kuri esikariye, ajya mu cyumba cye. Ajya muri dushe, ajya ku gitanda. Yakoze iki? Yafashe telefoni ye, ahamagara Emanuela. Ako kanya, Emanuela yari iwe mu nzu nyine, muri saro ye. Amaze kubona iyo nimero ya Aiden, yabonye ko atayica amaso. Yarayifashe, yihuse rwose. Halo? Yewe, urakoze cyane Emanuela, ko ufashe telefoni yanjye. Numva ko utari bumfate. Umerewe ute? Nta kibazo. Wowe ushaka kumbwira iki? Icya mbere, nagira ngo mbanze nisegure ku byabayeho byose uyu munsi. Ariko hari ikintu ndenda kukwisabira disi. Uramutse ubiha agaciro wa mwanya ejo tukabonana. Hari ikintu ushaka kukubwiraho wenda nubwo cyaba ari icyanyuma tunga kikubwiraho ugacyumva. Ejo nta gahunda yo gusohoka mfite. Nzajya kureba mama ku bitaro. Yewe, reka maze nanone ntanakwihanganishe kugira umurwayi niba byoroshye. Niba ibintu turi kukwinjizamo bidasobanutse. None se, aho ngaho ku bitaro ugiyeyo urateganya kuzavayo saa ngahe? Nzava hano saa munani n'igice. Ubwo rero kwa mama nzava saa kumi n'imwe n'iminota gutyo. Ubwo nshobora kugera aha mu saa kumi n'ebyiri. None se mu gitondo kugeza saa munani se ntiwaba uri free? None se muri ayo masaha sinaza no muri karitsiye tukavuganaho gake gusa? Gake? Ni ukuri mbabarire kandi wiha agaciro. Mbabarire kandi niba ndimo kugukoresha ibintu utari wateganije. Ni ukuri unyumve. Ok, ntacyo nzaba ndi muri karitsiye. Nzakuyobora uze muri karitsiye. Ok, nta kibazo. Reka mureke kuruhuke. Ugire ijoro ryiza. Nyuma y'ibyo biganiro, Aiden yarambitse telefone yo ku ruhande ahita akubita igitotsi rwose cyiza. Byarangiye bukeye. Byageze saa tanu saa yine za mu gitondo. Aiden yaricaye ndanye na merewe muri saro. Uwo munsi Kaden rero ryanyumye rwose. Yari afite hangover noneho ya danje ikubiye. Iyo ikanzu rero ugiye ku isaha byageze mu masaa tanu gutyo saa yine n'igice. Zishyira saa tanu. Umutwe aramuryaga reka gukubitiraga mu gahanga ngo no mu gihurihuri. Yakuruye draw
akayetajeri hari binini yakuyemo abinywana n'amazi abasinze babuze ibyo bari kumwe ngo bivure ahita manuka ajya muri salo yo hasi salo hejuru bikoresha gake kuko mere wabo ntagaba mu byumba byo hejuru yibera hasi ngo stress zo kuri sikari biziramugora nuko kadeni aramutse merewe yicara mu ntebe hayde nabonye murumuna we yanze kumusuhuza yamugire kwishaza yabonye bitaba ari bibi ari wumushuhuje kadeni imeze bite ubyutute kadeni n'agasuzuguro ke nka kimbiryana yaracicitse aramureba aramwihorera amureba ikijisho agira umujinya w'umurandura nzusi umujinya mubi cyane yahise nahaguruka ajya hanze kwicara muri jardin ntiyashaka kumenyerana na ko mukuru ahite namumenyera akamuzoya nyine mama yakomeje kwitangira itama arumirwa yarebaga ubuzima abana be batangiye kubamo aha abona ko ari ubuzima butoroshye noneho n'umugabo amaze igihe kitari kinini yigendeye erega papa wawe n'amezi arashira yitabye imana mama arantu ngiye kujyaho gato ndagaruka mu kanya kari bose yaga mwana wa take care aho uri bujye witeho witwararike mwana wa yasezeye imerewe ageze hanze asanga impanga y'intoya Jux yicaye hanze nawe ntiyashatse kumwiteza agira ibyo amuvugisha yinjiye mu modoka ye sekirite amufungura umuryango ahita yicira haragenda nyuma y'urwo rugendo iyo ukanze ageze ku muhima nyine karitsiye bari bayimurangiye yageze aho ngaho rero aho Emmanuel atuye amuhamagara kuri fone amubwira ko yageze muri iyo karitsiye Emmanuel yagaragaye kuva mu nzu yariho portail nyine y'igipangu aho ngaho mu imbere niho Emmanuel akodesheje inzu y'ibyumba bibiri na salo ifite n'agatoilette mu nzu nuko agera ku modoka ya Aiden barasuhuzanya Aiden ava mu modoka barakurikirana umwe nyine agenda bashoreranye binjira muri icyo gipangu imodoka iparitse hanze nyuma y'icyo gipangu nuko Emmanuel yahaye karibu ikaze Aiden aho muri salo arasohoka igikoni cye kiba hanze ibiryo ari yabihishije abizana mu mahotpot abizana kuri salo muri salo Aiden niwe aratuje muri salo ari umushyitsi areba utwo dutaburo areba hejuru muri plafond ari kwitegereza nyine Emmanuel ibyo ngo iby'ukuntu ari guhihibikana aje kumwakira nuko aramuhagurutsa amuzana ku meza nini yageriraho azana n'ijyaga nini n'akabasikayo byiza cyane harimo utuzi dushyushye amukara by'intoki kugira ngo atangire arye aha Aiden niwe yakomeje kwitegereza cyane Emmanuel cyane ahantu hose n'amataye yarambuye ibyo mu rugo nyine no mu maso yewe Aiden yaremeje nyina yabimwemereye ko atazongera gukunda Emmanuel ariko rero uburyo yamwitegerezaga Nkwe ikigeragezo nkuko kugira ngo umuze iminsi birutarye ngo turi ibiryo ngo bikwirirwe imbere kandi utari mu masengesho ngo ukomeze ubirebe ngo ntukoremo kandi uzi ko ntacyo byagutwara ngo turebe da bihumura cyane nawe yamurebaga gutyo mbega muri iyo shusho no gutabirya mbega yarameze nk'aho ndi bari mu masengesho ngo aravuga ngo Imana iravuze ngo dushaka ahantu ngo hari ikigori ngo tukirye ngo nirindase gukerungira ngo Imana iravuze ngo dushaka ahantu hari capati ngo tuzigure ah baramuvumbura mu gati wo rero Buri cyaha by'amasengesho ati twakuvumbuye nawe kwihangana mbega yabonaga ibyo yemereye nyina bitere buvemo ikaze ku meza karibu nuko Emmanuel atereka iyo jagi nako kabase kayo ku ruhande urakoze cyane Emmanuel nge rero ndi muri tegura mu cyumba nurangiza kurya ndaje Emmanuel ubwo si byo bibaho mu muco nyarwanda reka reka nubwo waba udashonje nago nange nabirye icare hano ubwo mu kazi wowe ndu mushitsi nkarya wowe ntukoremo oya nge naza no kubanje oya shahe Emmanuel niburi no kungerageza wapi nibugira ngo ndebe ahubwenge bwange ugarukire sinabyemera aha tubifate nawe nge nabonaga nabirenze reka reka ibyo nibiba mu muco nyarwanda n'abarundi kane nuko twe nuko duteye ntago turi abazungu nuko Emmanuel acana televiziyo nawe akaraba intoki iyo ruradukeye ariko bahuriraga kuri sahani iriho ubugari buryoshye cyane nyine n'imboga zari zegeranye zirimo utunyama duto dukaranze munyero tw'umwijima isosi ifashe cyane n'utoga ku ruhande n'udushyimbo bakomeje kubifinyafinya nyine babirya bari kuri televiziyo ariko Emmanuel yakoraga mu gake gake nyine ubonagize amasoni ah sha Aiden neza biri ariko burya nange nabirya Aiden yakomeje kurebera ku isahani ye akomeza kurya buri wese rero yarijijaga kareba muri televiziyo nyine nabugisha gundi bari batinyenye barinde barangiza kurya bashuje Emmanuel ibi amasana arandurura arongera mukarabya anagura ku meza
basubira muri sare yo kwicaramo. Yewe. Haide nuko yumvaga ari nkaho yakoze ubukwe. Uwo ngo ari umugore w'imbego uri kumutegurira. Yumvaga rwose Emmanuel ari we mudamu we. Kugeza kuri inshuro ntituramenya umwanzuro rero Haide ari bufate. Aremeranya na nyina sibyo yamwemereye. Amuharire aharire muri umunawe. Kaden. Nuko Haide ni ashimira cyane Emmanuel kuri ibyo byo kurya. Nuko Emmanuel yicara ku yindi ntebe. Haide yegama mu ntebe barebana. Hanyuma rero nakumva wari wambwiye ko hari ibintu ushaka ko tuganiraho. Kumbwira. Ngira ngo ari niyo masaha meza wabimbwiraho. Nuko. Haide ni mu gihe mubwiye ibyo yatangiye kwivugishamo imbere nyine aganira n'umutima we. Wose nkurikira, mubwirikira. Mitima iki se? Mubwire ibyo ari binzanye se? Mvugije ukuri, uyu mukobwa ngenda mukunda. Yarandashe namukunze nkimubona. Uyu mukobwa ni umukobwa mwiza. Si n'ubwiza gusa. Afite n'imico myiza pe. Afite imico nk'iyo abantu bandika comment kuri inkuru z'urukundo mix. Turakunda cyane. Nawe tusandika ariko namwe turakunda. Namwe mujye mwandika akantu gatoya. Mutubwire ko twatangiranye. Tukaba tukiri kumwe. Rega tuba tuganira, tuba tugomba guhererekana. Ariko se mukagira Imana. Uyu mukobwa mwiza gutya. Ufite imico myiza gutya. Mwiteshe. Mwibagirwe ngo ndimo ndavugira muri umuntu wanjye. Umeze nk'umusasi. Kubwiye Emmanuel cyari kinzanyange we nje kukubwira ko ngiye kukureka disi nje kukubwira ko nje kukurekera muri umuntu wanjye w'umusasi mugakundana ukazabyimenyera nyuma ko ahisemo nabi ariko se umutima wanjye uri muri amakanya ibitekerezo bimwe bavuga ngo yego umutima ukavuga ngo oya ibyo nimeranije na mama ndabona bitari buvemo ubu se nakwibagirwa gute koko ibyo byivugishaga nshuti neza amatwi ataragira icyo amubwira ari ibitekerezo afite harimo kubikaraga nyine nka cya cyuma cyatumbura kugira ngo ahitemo iyitsinze igitekerezo gitsinze buri cyo mubwira oya ibyo ari binzanye sindi bubivuge sinakubwira ko mpariye murumuna wanjye wapi Emmanuel nago ibi nabikubwira wapi mama umbabarire nubwa mbere nkunzi nakunze rero ibyo urukundo ni amayobera rwarabayobeye n'abahanzi babirwa bibaza ngo urukundo ni iki Kadine yarakosheje cyane kwitambika mu by'uru rukundo kandi nagira abakobwa benshi uyu yari kumureka ariko ninjye wakosheje kubwira mama ko nakunze nawe uri kubyumva Kadine ariko iyo Emmanuel ndamukunda cyane sinzabishobora reka ibyo n'ibitekerezo nibyo Haide yakomeje kwibwira nyine aho yaratarabwira Emmanuel ikijya mbere nicyo yendaga kumubwira yakomeje ibyo kubyibwira mu mutima n'ibyifuzo bye n'ibitekerezo bye nuko Emmanuel uko yitegerezaga Haide yarabivumburaga yabonaga ko ari ikintu kidasanzwe kiremereye Haide nashaka kumubwira ariko ari uyu buzagihera Haide ni urimo uratekereza cyane ariko uko utambwira yewe urambabarira rwose Emmanuel ibitekerezo byanjye byari byimutse byigendeye hari ikintu ariko nshaka ko tuvugaho Emmanuel narumiwe cyane naritunguwe ariko narumiwe pe kubona ufite ubusabane na murumuna wanjye impanga yanjye Kadene icyambabaje yewe ndagukunda cyane Emmanuel ariko nagato yaragukunda cyane Nanjye rero ndagira ngo numve igitekerezo cyawe. Wese ibiro bivuga iki? Erega nshuti neza amatwi iyo umuntu akunuje ari nubwo mutinya akabura icyo mubwira direct. Keretse uri umukobwa wabimenyera agakino nka Kadene warasa ku ngingo. Ariko utabimenyera buri ibyo avuga. Haide ni. Reka nkubwize ukuri. Nanjye ndacyari mu rujijo. Kugeza kuri isaha sindafata umwanzuro. Nubwo nari nzi ko nakunze yari wowe. Yari impanga yawe. Ibyo byanshimishije cyane. Yari yambwiye ko ankunda. Numvaga rwose ari wowe ubimbwiye gusa icyaje kunyobera nyuma kikananshanga wambwiye ko ankunda ntiyari wowe mu mutima rero narababaye cyane kuko nyine nari nabeshywe nshuti neza amatwi ibi nibyo bijya bibaho umuntu agahura n'umuntu bwa mbere akumva aramwishimiye akumva aramukunze agahita amwiha nyuma y'igihe akamubonaho amadefu nibi rero umukobwa Emmanuel yabonaga amadefu yabaye menshi ikibazo kuri we gitandukanye n'ibyo mvuze ni uko bari babiri gusa byamucanze rero icyambabaje rero Nicyo cyo nyine mwambwira gukuri. Ari njye mbyivumburiye. Kuri ubu rero muramundetse. Fata umwanya nitekerezeho, mbitekerezeho. Ubu sinafata umwanzuro rero wose. Yewe, Emmanuel, nanjye ndi mu ruhande rwe niko nabigenza. Ibyo uvuze rwose biranshimishije. Ariko icyo ninda kukoza. None se, ubundi igihe maranye na Kadene, wumva umukunze, uramukunda. Yewe, reka nkubwire, icyo kibazo sinamenye uko ngisubiza. Naba ngiye kubindi yarya cyangwa nyabinyoma. Mwebwe murasa cyane. N'amajwi yanyu arasa ndabeshya Haide ni njye mbivuze gusa
abantu ni babibabwira nimwabimenyereye se ibi byose narinzi kare uri kumwe nanjye yarundi sinigeze nanatekereza kufite impanga rikareka ubu rero oya ndahacuncumuka biransaba kwitwararika nkagenda gake ubu rero nkumbuye ngo nzi umunyakuri ukwiriye ukenewe sinamenya rwose nahitamo ariko manura ngende gukunda cyane wende sinigeze ngira amahirwe yo kubikubwira kuko twamaranye igihe gito gusa ndabizi ko na murumuna wanjye agukunda nyine urabizi rero nanjye siniteguye kubona kunana n'abasore babiri none ubu abavandimwe ngo nazandika mu bibitabo hajye nti sinabishobora unyumve ubwo se urumva sosiyete yabyo ibifata iti rubanda batuzengurutse kumva ngo umukobwa yakundanye n'impanga ebyiri bose ngo arabemera naba ndi ikivume naba ndi igipfu rwose ndi ikiroki ikindi kandi nanjye mugomba kunyumva singiye gutatanya ubuvandimwe bwanyu kubera njyewe reka reka sinshaka kuba gatatanya gateranya miryango mwaba munditse nkaba ndi njyenyine nkakomeza ubuzima bwanjye namwe ubuzima bwanyu bugakomeza mu munezero nk'uko bwahoze nta kibazo Emmanuel ibyo uvuze rwose ndabyumvishe kandi biha agaciro hanyuma si ikindi kampani akazi kampani yanjye ni ya kadeni wafamaze gufata umwanzuro se uzajya ukorera he ubu ngubu rwose nta mwanzuro mfite bakiri kuganira muri salo Emmanuel nawe wimvaga ibibazo bari kumaza bya mucanze byo ngombwa ko ahita areba ku isaha ngo ariho isaha zigeze hayden amasaha rero yagendeye nakubwiye ngomba kujya ku bitaro kureba mami nta kibazo birakwiriye Emmanuel kandi mbore niba nkubajije ibintu byinshi nko gusubiza mu rujijo ariko nta no gutwara ngo kugezaho mama aherereye nta kibazo tukazamukana nanjye ngiye oya nta kibazo nafata tagisi please gusa ndufata taxi erega Emmanuel ubu ikigo nanjye nkeneye guhura na mama nkamumenya nkareba n'uko amerewe ibintu byo wabinyemera ntacyo bitwaye nta kibazo reka mbwira umukozi ategure ibyo nari namaze gutegura tubishyire mu modoka nanitegure barakubwira ko Aiden yarishimye cyane ayo mahirwe yari abonye yo kugira ngo azamukane na Emmanuel mu modoka yari yanibagiwe bya bindi yemeranijeho na nyina avuga ko ntahazongera guhura n'uwo mukobwa ngo ni Emmanuel yaravuze ko uwo mukobwa agiye guharira muri umunawe hari ikintu rero bituye ubunyangamugayo nyine sha ubunyangamugayo rero aho ngaho bwari bumunaniye rwose Aiden ubunyangamugayo yarabushyize ku ruhande yari yibagiwe ibyo yemereye nyina nuko Emmanuel amaze kwitegura buri imodoka ya Aiden bagombaga kujya ku bitaro nyine reka tugaruke ku mpanga ntoya ariko Caden Jukes Kamanzi nawe yagaragara nk'umuntu urimo kwitegura ugiye gusohoka ngo agende muri weekend iyo uri mu modoka asezera nyina yari telefone yari ihamagaye ninde wundi ni inshuti ye Steve niwe wari umuhamagaye Steve bimeze bite yo uri mu kirere mani ariko mani niwe wari uravuze ngo ugiye kureka inzoga sha biriya bintu wari wakoze ntabwo ari byo kabisa gihe urabaye ibyatsi mani nazi kubise aho sinzi iyo bari basinze ngo nabo ngo iyo bahuye bakabiganiraho ngo bari kwishima gisa ngo bazinyweye ngo induru ziravuga mani nazinyweye kabisa reka mani umubebe uri kunesha umutwe aha ariko ntuwe kazinywe kuriya inzoga sotanywe kuriya zakugirira nabi zagukura mu bagabo wazikura mu icupa zikaguhemuza rwose mani ko nari kuvuga n'uyu mukobwa mubiramba basa sha umusaza kaga kintu kamenyereye we hari umukobwa gutesha umutwe nturi uhora wivugira ko wakuzuza pasiteri zingahe ngo ugatunduka nagaruka mani umbe bisinzi nahatuye mani nuko mera anyondoye nyine kamisosi kamisupu nkahuta yewe ariko izira nzoga za ritanje gusa mani ku bitaro mera wararwaye none wagiye usukana uyu busa Hei, ushobora kuyoboza nyamara ukamenya aho atuye wanagira n'amahirwe ukamusangayo ndabizi yatuye mu muhima ariko karitsiye sinyinsi ubu rero ngiye ngisehashwe ngo ndagucekinga kuri fone mani si byo Steve wanjye ntari bigisa kandi niyakubye telefone ya Steve ubwo imodoka yari yahise ikiboko nyine agenda agana ku bitaro aho mama wa Emmanuel arwari kandi natwe turabizi kwa Aiden ubu ngubu ari hari yajya nyine Emmanuel yamuha amahirwe kuba bari kumwe ariko nayo ya profesi ibyo bintu yari kubishyira muri tagisi yaragemuriye nyina none bamuhaye lifuti nuko Aiden na Emmanuel nyuma y'urwo rugendo bageze ku bitaro nirwo rugendo rurerure cyane bavuye mu modoka bajya muri iyo wodi nyine imereho rwari yarimo bageze bamusuhuza neza mami umeze ute ndumva ndimo gukorerwa mwana wa ubwo kuri nyina wa mushyitsi bite mama mama uyu ntabwo ari wundi twazanye ubushize ngo kuki niwe nubwo rwose urabona ntabwo ingenzi Oya mama sinakurenganya ariko ntabwo ari we niwe yewe wimburanya oya mama
Uyu ni impanga ye yitwa Aiden. None kigiye numuge ko yitwa Aiden. Oya, uriye yitwa Kaden. Ni impanga rero benda kwitiranwa. Imanura yanze kubwira byinshi nyina. Nyina wari wirwariye. Yo, murasa cyane. Kubyara impanga menya ari byiza rwose. Biba bishimishije. Nanjye uri kunyihera impanga. None se mama, twebwe ari cyo dutwaye. Oya mwana wa si ibyo mvuze. Ubu si ufite undi musa. Ibyo ari kuba byiza. Aha, nta wamenya mama. Nta wamenya. Wenda hari ingorane zabyo. Ari kibura se ibyiza ni bibi. Imanura yavuze ibyo watekereje kubiri kumubaho. Aiden nawe ku ruhande ibyo bari bamucomye nyine. Bari bakamudamye da. Mama mwihanganye disimura rwahi. Ariko Imana irahari. Imana iragukiza bidatinze rwose. Yewe mwana waragira ngo si ibikorwa byanjye ubu ntibiri kwangirika. Ubucuruzi bwanjye mu ntara ubu ni nk'aho bwakwamye rwose. Mama ntibimuzaniye ibiryo. Dore n'imbuto na ji. Urye cyane ugomba kugarura kabiri. Wite se, Brother Sam ntaragira hano? Eh, yaje na madamu we n'umwana. Niwe ubanza nibya mu gitondo. Narishye. Ariko yavuze ko bari bugaruke ngo abantu bagiye mu mujyi. Ngo agiye kugura umwana wawe imyenda. Nta kibazo. Eh, umwana agatebe yicare. Nuko, Aiden, nimenura wawe ibyo bingwa ngo kubicara aho ngaho mu bitaro gake. Batangira kuganira ku tuntu n'utundi. Aiden yinaganira nka bya biganiro uganira uhuye n'abantu bwa mbere kandi uboshye. Yabisaba kwitwararika. Bitunguranye. Kade nawe yarageze aho ngaho ku bitaro. Ngo aje kuhategera ariko yabona amakuru ya Imanura. Ntiraze ibyo agiye guhurira nabyo aho ngaho muri iyo sare nyine. Muri iyo wodi. Nuko aparika imodoka. Ava mu modoka kugira ngo yinjire mu bitaro. Agiye gushaka amakuru. Bitunguranye rinyujije amaso muri mu modoka yaraparitse aho. Hari imodoka ya Mukanza. Ahita ayimenya. Imodoka ikunda guparika iruhande rw'iyi. Nubwo aho hagati harimo izindi nk'ebyiri. Na puraka barayisomye. Yakanzwe n'imodoka ya buraza we. Impanga iri aho ngaho. Aha muri parikingi nyine. Ariko iyi modoka iri muri cyane ku bitaro. Yeze bivumbura, umutima namwe umubwira ko nta kabuza. Aiden yaje aho ngaho ku bitaro. Yaje kureba Imanura. Ndetse ahita afata n'umwanzuro avuga ko baba bari kumwe. Burya yavuye mu rugo yatse imodoka yagize uwa danje. Yaraje gukurikirana Imanura. Umutima we waramuriye cyane barakubwira ngo yarababaye cyane. Akinyamenyo. Imbaraga zimwinjiza mu bitaro rero zibuze. Nibibonye ko ari ngombwa rero kuva gusubira mu modoka. Atinjiye mu bitaro. Aho ngaho mo imbere. Aiden ni Imanura. Nta mukuru wari bafite. Ntibari bazi ko Kaden yahageze. Yene birabutswe. Yabivumbuye. Imanura. Turaza kuva hano sanga ese. Yewe ntabwo dutinde. Ntabwo dutinde Aiden. None se mami. Nanjye ngende cyangwa nategereza Brother Samuel. Yavuze ngo agusanga hano. Wabona hari ibintu ashaka kukubwira. Aiden. Nge ntabwo ntibuhite mva hano rero. Ndategereza bro. Nta kibazo Imanura. Mama, urwo rubukira. Reka mbarekere. Nzagaruka disi. Kandi pole rwose. Wihangane. Yewe, ariko ndabona uri buze gukira vuba. Imanura, ndagiye rero. Imanura, umukobwa arezwe. Yarengeje irembo nyine. Aiden. Amurenza ku bitaro, amusohora aho ngaho mu bitaro, bagana ku modoka. Aiden ageze mu modoka, ahita afatiraho. Imanura isubiye mu bitaro, kuza kuba ari kumwe na nyina. Aha. Reka tugaruke kuri Kaden. Yagezeho mu rugo, umujinya ari mwinshi. Asanga amerewe muri bisaro. Kaden, kutavuga bimeze bite? Nanibonye buriya wanze gusuza umuvandimwe wawe. Nakubonye nawe ushobora kuba utari mwiza. Ibyo ntusimbishaka. Mama, simerewe neza, sinanameze neza. Ariko mama, urabizi ko Aiden akirimo kunshakisha. Aracyanshakisha? Niba icyiza kandi mwana wanjye ko mudabura ibyo mupfa. Cyane mukiri utwana mwajyaga mushaka kurwana. Isoko abatsibura. None nanjye murashaka kubinzana ngo kandi mwarakuze. Ntabwo ndi bubyihanganire. Murashaka kunira umuvuduko rwose. Aha, mama, ngo uhamagare umuhungu wawe. Hamagara Aiden umubaze ubu ngubu ahari. Umubaze niba atari kwa mukobwa. Mama we yahise afata telefone kugira ngo ahamagare Aiden. Aiden muri ako kanya yari mu modoka atwaye. Yes mami. Aiden, uherereye? Ndi mu modoka mami, ndimo ndaza aho ngaho, ngiye kuhagera. Ah, yakubye telefone. Nawe akupa telefone arambika iruhande rwe. Sinunashyize loud speaker. Ibyo mukuru wavuze ntubyumvishe? Avuze ko ari mu modoka aje hano. Ariko se Kaden, ibyo ko twabisoje na mukuru ko twabirangije kuyakurikira uwo mukobwa, ariko nawe tukaguha inshingano zo kutaza n'abandi bakobwa no kubateretana nabo. Ibyo ntibyarangiye. Kuki numva utatekanye? Ngo natekanye. Si uko natekanye mama. Njye n'amaso yanjye na purake ngiye nayifotoye. Yaraparitse ku bitaro. Si ngiyifoto. Buretse uze wumva umuhungu wawe ukuntu ari umunyabinyoma rero. Yari yagiye mu bitaro. Aho mama wa Imanura arwariye. Ubwo se yari yakurikiye iki? Yari kumwe na Imanura nta kindi.
arimo aramukurikirana kandi yakwemereye ibikese. Ugomba kumenya ko umuhungu ari umunyabinyoma. Nirwubikangoyi iba yigize rwubikangoyi. Ubwo se kutaragiye gukora iki? Muratagira hano ariko umuvu ukuntu abeshye. Buretse bakiriho muri salo, nuko imodoka ya Ideni iri kuvuza ihoni. Sekretari ari kwiruka agiye gufungura. Ahageze abasanga muri salo. Ideni, mu gitondo igihe wavuga aha wari ugiye he? Ninjye Jobo ho gato mama. ngo agiye ku kazi. Ariko Ideni, uri umunyabinyoma. Niyo mpamvu nafatiye iyi foto. Iyi foto ahangaha wari uri ku kazi. Wari uri kwikazira. Kuki ushaka kubeshya mama? Wari uri ku kazi cyangwa uri CHK? Wari uri mu bitaro. Iyo hataba harwariye mama w'Imanura, hari ku bitaro uri kuhajya. None ngo wari uri ku kazi. Mu karitasi gusa. Ariko mu karitasi ni indi. Muceceke. Kadeni, ntabwo ari wowe uri kubaza ibibazo. Ninjira kubaza mukuru wawe. Mama, umugenga ngera amashusho kunyumenyera. Ariko umugenga ni indi wambwawe. Shuti neza amatwi uri mu nkuru z'urwunduwo mix uri kumwe na Clement, inkuru iraryoshye, impanga n'uruzi biragenda bite? Aha, cyo kuza ubwo harenye umenye ntacyangirika. Reka baze bahutaze umubyeyi w'abandi cyangwa mutere pressure. Byaba ari ikibazo. Uyu mukobwa yababateje ikibazo. Uyu mukobwa se urumva byifashe bite? Araza kwemera ndi. Reka twikomereze mu kicigiye gukurikiraho kumwe na Clement. Peace and love. Peace out.